Aha turashize none. None se bimeze bite? Neza. Cyaza nawe uko se mwana, urabona ibintu bimeze bite? Bimeze nabi pe. Ubukene buri kuma mama, ndi kwayura buri munota. Ngewe ni uko utazi, ni ukubona akanyenzi rimwe gusa gahita nkakacira hose. Nabuze n'ako migo. Umunyorogoto warawubuze. None narawubuze, ntabwo uzi ko imvura itakigwa se? Ariko se mwana, nungutse agatekerezo. Hariya hepfo hari ahantu hari abapfumu, nta kuntu twajyayo kumva tukagenda tukababwira bakaturagurira, bakaduha amafaranga. Ah, ngewe ibyo bintu by'abapfumu sinjya mbyemera. Ntabwo byemera ko bibaho se? Ntabwo Hariho agapfumu k'akana, nako ntabwo ari akana, gafite imyaka karuta n'uwa wundi mukuru. Reka tujyeyo kumva tubabwire baturagurire. Ndaguherekeza, ariko ngewe nabonye babeshya, barabeshya. Sawa, ukatugenda ushobora kumubwira ngo arabeshya agahita akugira ihene. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura urupfu rwiza. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya Mwiriwe abo hano? Yego, ari tuje kureba uko twakigenza. Mwiriwe, banza usuhuze. Oh, rufite urutwaro wagira ngo Wapiga barakugira ihene. Uze wampinduriye nde wowe? Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Uburyo ugiye bakundeba. Urupfu rwiza. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Imbeba. Think say you dey wise. Mfite ubukene rero. Effujjo. Ndabukunde, ariko wose ebikoola eddala. Sumva urakaza abakurambere bo barakugira ihene. Ntabwo nakura amatungo yanjye sha, nkuramo iki, nkuramo iki? Ndakugira inkoko, ndakugira umwenda. Kugenzwa n'iki? Ubukene bwatwishe, ubu ndashonje. Urashaka iki muri make? Twari tuje ngo murebe uko mwaduha udufaranga. Ugira ikibazo? Nkuraho icyo kintu uza mu mutwe wanjye mukiyansambariza ubwonko gusa. Mutumye kurambira baraka. Nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Abakurambere batujije, batujije. Ije ku ntego yawe. Nagira ngo muduhe ku mafaranga. Amafaranga, amafaranga, amafaranga. Shyira hano ngaha kabiri uciye ukesha abakurambere, ntabwo babikunda. Shyiraho kabiri, shyiraho kabiri. Yego nawe, yego, abakurambere bagiye kwifuza. Ushaka iki? Abakurambere se ni ba? Ariko wowe warakaje abakurambere. Wowe tugiye kukugira imbata. Nyine abakurambere ni banki, barahita baduha amafaranga. Barayazana, barayazana. Have sha, have, ushobora kuba urimo kwikinisha. Reka bakugirira ihene nkureba none. Tugiye kubanza kukugira umupira, tugiye kubanza kukugira umupira bambara. Ni murambeshya. Ubu tugiye kukugira umupira. Problems always. Murambeshya. Abakurambere, abakurambere. Ah, bamugira umupira. Babonye ko tumugize umupira, urabibona, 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 urabibona. Abakurambere bamugize umupira kandi wapigaga. Ntabwo uzongera. Yanitahiye. Oya, wigenda, wigenda utaravuga icyifuzo cyawe. Abakurambere baragushaka, baragushaka. Icyifuzo kigiye kugaruka. Nawe mfite icyifuzo cy'uko Yego, yego, yego. mwabanza mukamugarura. Kumugarura. Tugomba Namuzanye, namuzanye. Namuzanye. Kandi bari baguhinduye umupira. Reka nigendere. Reka mbwire. Washakaga Baburetse babanze baduhe imitungo tuyishwa. washakaga ko kumugarura. Ibaha Niba imbaraga. bagiye kubikurikirana. Kano kana se, aka ngaka. Agapeti kanjye kagiye kubikurikirana. Bikurikiranira. Nta iwacu nta Mu cyifuzo cyanyu. Iwanyu bariya. Ubu ngubu uragenda ukamwereka, uragenda ufata imbwa uyice, uragenda ufata imbwa uyice. Inkoko y'ibara Uyimanike rimwe. mu nzu, uyimanike mu nzu uko inyaza zidakara. Mbanza muzane inoti ya 2000. Abakurambere bagende bishimye. Kugira basaba amafaranga yanyu ameze neza. Reka nzane mu kintu. None se Mwerambikano sha, abakurambere bamere neza sha. Mugende, nimugende, nimugende mutareba inyuma. Nimugende. Nimugende. Nyine abakurambere Bo bari kwishima, bishimye. Barya ruswa se? Ntabwo ari ruswa. Ni ukugira amafaranga yanyu azaza ahumura nk'ayandi. Azaza ari mazima n'abantu bayatore. Nimwihute. Nimugende mutareba inyuma. Abavubuka ennaku zino effujjo, amalala, enjaga, ebikoola, eddalu. Nicyo cyifuzo mushaka, nicyo cyifuzo, nicyo kibazo. Hari umuntu watwibiye ihene byose yarabimaze, n'inkoko yanjye arayijyana. Mutwaka ikintu kimwe kugira ngo tuvumbure ko muri abanyab'abapfu. Urashaka ko tukwereka? Munyereke, munyereke. Reka duhamagare abakurambere sha, mwana wanjye. Wabibonye? Urongera gupinga? Urongera gupinga? Ikihe? Ikihe? Urashaka ko tumugarura? Yego sha, urashaka ko tumugarura? Namuzanye, amubonye, amubonye. Namuzanye. Muvuga icyifuzo cyanyu. Sinakubwiraga, Nanjye nabapingaga bano bapfumukazi. sinakubwiraga. Kirano gatatu. Cire. Gatatu, gatatu. Abakurambere. Samayi, uramenyera ako kantu ni kabi. Nk'isambaza. Ntabwo turabigeraho. Banze mu Abakurambere basabye amafaranga. Angahe se? 200. 200. N'urufunzarume. Ubu ni urufunzarume. Nane wazanye hano igihe. Kirano, kirano, kirano ngaha. Akiyi. Gakiraho vuba, abakurambere batarivumura. Bakurambere rero turayisengeye. Iravuba, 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 iravuba. Ino nite gukoraho ukahita ihene. Icyifuzo cyanyu ni ikihe? Urashaka ko muragura uriya muntu urajya nuko Indagara, indagara, kano kamwe isambaza. Umwana wanjye kora ya migenzo, usanga ari kunuka nk'isambaza. Turi kuri munuka indagara. Ndabyibutse neza ngo ukore nyene niba.